kuko ihema ryashushanyaga ibintu bitatu. Ryashushanyaga Kristo, rigashushanya itorero, rigashushanya n'umwizera ko natwe turi imibiri y'umwuka. Ibintu birindwi bituma ubwiza bw'Imana bugaragara mu materaniro. Bene data muri Yesu Kristo, abatwumva uyu munsi wa none, mureke abantu basengana bakundane, mureke abantu basengana bemerane, mureke abantu basengana bakomezanye, mureke abantu basengane bakirane, mureke abantu basengane bigishanye, abantu basengana bahugurane kandi bahumurizanye, kugira ngo ubwiza bw'Imana buje buhora mu materaniro yayo. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Ongeye kubashimira bene data badukurikira ubutumwa bwiza kuri channel ya Gusenga everyday. Turabasuhuza abari mu Rwanda, abari mu bihugu bitandukanye byo muri Afrika basanzwe badukurikira kuri channel ya Gusenga everyday, abari mu migabane itandukanye, Afrika, Uburaya, Amerika, Asia, Australia, abo bose turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana yitondo ciza, tuganira ku bintu birindwi bituma ubwiza bw'Imana bugaragara mu materaniro. Ibintu birindwi bituma ubwiza bw'Imana bugaragara mu materaniro. Turasoma mu gitabo ca Ezekieli igice ca 43 umurongo wa mbere turageza ku murongo waho wa 4, twumve uko avuga. Igitabo c'umuhanuzi Ezekieli igice ca 43 umurongo wa mbere kugeza kuri 4, twumve uko avuga. Hanyuma anjana ku irembo ariryo ryerekeye iburasirazuba, maze mbona ubwiza bw'Imana ya Isirayeli buje buturuka mu nzira y'iburasirazuba, ijwi ryayo rimeze nko guhorera kw'amazi menshi, maze isi imurikirwa n'ubwiza bwayo. Bwari bumeze nk'ibyo neretswe nabonye igihe nazanwaga no kurimbura umurwa. Ibyo neretswe byari bimeze nk'ibyo neretswe nabonye ku mugezi wa Kebari, maze ngwa nubamye, nuko ubwiza bw'Uwiteka bwinjira mu rusengero buturutse mu nzira iri ku irembo ryaherekeye iburasirazuba. Turebye hano muri gitabo cyo Kuva ibice 20 umurongo wa 34 kugera 35, haravuga ngo maze ca gicu gitwikira ihema ry'ibonaniro, ubwiza bw'Uwiteka burabagirana bwuzura ubwo buturo. Mose ananirwa kwinjira mu ihema ry'ibonaniro kuko ico gicu cari kiriho, ubwiza bw'Uwiteka bwuzura ubwo buturo bwera. Imana cyabwa icubahiro. Tugiye kuganira ku bwiza bw'Imana. Niki gituma amateraniro agaragara mu bwiza bw'Imana? Hari ibintu birindwi bibigaragaza, ariko ndabanza kubasobanura ico bashaka kuvuga ku bwiza bw'Imana muri Ezekieli 43. Angaha Ezekieli bamwita umuhanuzi w'impunzi. Abisirayeli bari bajanywe, abayuda bajanywe i Babuloni ari abanyagano. Bagezeyo rero bakambika ku mugezi Kebari. Ijambo ry'Imana muri Zaburi y'137 havuga uko abayuda bari bameze ku mugezi Kebari, bavuga ngo twicaye ku migezi y'i Babuloni tukarira, twibutse Isiyoni hagati y'ibiti biteye hakurya no hakuno y'umugezi Kebari, twari tumanitseho inanga zacu. Abadushakiraga indirimbo aho mu mahanga bakatubwira bati muturirimbira indirimbo zanyu z'Isiyoni, ariko nabo bakabahakanira bati ntabwo twaririmba indirimbo z'Uwiteka ngo tuziririmbire mu banyamahanga. Ahangaha ubwiza bw'Imana rero Ezekieli yabonye ntabwo bwari buri kiri ku bayuda. Bamwita umuhanuzi w'impunzi, bajanywe ari imbohe mu byiciro bitatu. Icyambere ni iki gihe cy'abana b'ibikomangoma ca Danieli, icya kabiri cyari cya Ezekieli abana b'abatambyi, icya gatatu kwari ugusenya urusengero burundu muri 586, ubwo icyambere cyabaye muri 605, icya kabiri cyabaye muri
597, icya gatatu kiba muri 586, ariho basenye Yerusalemu n'imfatiro abakarudaya babajana i Babuloni. Ahangaha rero Ezekiyeli mwiyerekwa abona iby'urusengero ruzongera kubakwa, kandi hari amasezerano. Usomye muri Daniel igice cya 9 umurongo wa 25 ngo kandi urusengero ruzongera rwubakwe rw'i Yerusalemu. Byanditswe no muri Yeremiya 31 umurongo wa 38 ko umurwa wa Yerusalemu uzongera ukubakwa, byari amasezerano y'Uwiteka. Ahangaha rero Ezekiyeli arerekwa, yari yagiye mu cyiciro cya kabiri. Imana iramuterura mu buryo bw'umwuka imugeza i Yerusalemu ngo arebe uko hasa. Usomye ibice 8 abona amahano yose yahakorerwagamo, abona ko Abisirayeli kwiheba kwabo kwatumye batandukana n'Imana yabo, aza noneho kubyakira no kubibona muri Ezekiyeli 37 aho yeretswe iby'amagufa yumye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ukuboko kw'Uwiteka kunzaho, aramanura ndi mu mwuka ageza mu kibaya cyari cyuzuye amagufa yumye, anzegurukana aho yakikije hose, nsanga ari menshi kandi yarumye rwose. Ahangaha rero ubwiza bw'Imana yeretswe n'ubwari buzagarukira Abayuda bagarutse Yerusalemu, ariko icyo gihe nta bwari bubariho, bwari bwaratandukanye nabo. Agiye kubona rero abona Yerusalemu izongera kubakwa, abona ya magufa aterana, abona ya magufa ateweho imitsi, abona ya magufa akwijweho inyama, abona ya magufa yoroshwe uruhu, ariko aravuga ngo nta mwuka rubirimo. None Uwiteka abwira Ezekiyeli ngo ahanurire umwuka wera, abinyuza mu izina ry'umuyaga. Aravuga ngo hanura mwana w'umwuka, mwana w'umuntu, ubwire umuyaga uti huhira muri iyo mirambo kugira ngo ibone uko ibaho. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Ezekiyeli ahanura nk'uko yategetswe, umuyaga urahuha, umwuka winjira muri iyo mirambo, none ihagarara ku maguru yayo. Uwiteka aravuga ngo iyi ni Isirayeli, kuko bavuga ngo Uwiteka aradutaye, Uwiteka araduciye, Uwiteka aradutaye burundu. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ibasezeranira kuzabakura mu bituro, ku murongo wa 11 n'uwa 12, ngo ngiye kubazamura mbakure mu bituro, kuko abangaba ari ubwoko bwa Isirayeli kugira ngo babone kubaho. Ubwiza bw'Imana rero bwabaga mu rusengero. Mu gihe cy'ihema rya Mose twasomye ko igicu kigatwikira ihema ry'ibonaniro. Hari ihema ry'ibonaniro ryari risanzwe rishushanya itorero, kuko ihema ryashushanyaga ibintu bitatu. Ryashushanyaga Kristo, rigashushanya itorero, rigashushanya n'umwizera ko natwe turi imibiri y'umwuka. Ahangaha rero Ezekiyeli abona ubwiza bw'Imana i Yerusalemu butaraba, uko Uwiteka azongera kuhubaka, uko Yerusalemu hazasarwa, bwa bwiza bw'Imana bukagaragara. Hari igikari mu ihema ry'ibonaniro mu gihe cya Mose, noneho hakaba n'ahera, aho iteraniro ry'Abisirayeli ryabaga riteraniye, hakaba n'ahera hahera bitaga ahera cyane. Noneho hari inyegamo yatandukanyaga ahera cyane n'ahera. Iyo nyegamo bayitaga rido cyangwa se inyegamo, umwenda ukingirije ahera, wa wundi watabutsemo kabiri Yesu amaze kuzuka. Ahangaha ijambo ry'Imana riravuga ngo umwenda ukingirije ahera winjiragamo umutambyi wiyejeje uko umwaka wose uba urangiye, akinjiramo rimwe ku mwaka, akinjiranamo amaraso ataraye. Ubwiza bw'Imana rero bwagaragariraga munsi y'abakerubi babaga bahuje amababa hejuru y'intebe y'ihongerero, aho niho habaga ubwiza bw'Imana. Ariko bikarangwa n'igicu. Hari ijambo ry'Imana ravuga ngo maze cya gicu gitwikira ihema ry'ibonaniro, ubwiza bw'Uwiteka burabagirana bwuzura ubwo buturo, ukuzura ubwo buturo. Ahangaha rero ijambo ry'Imana ravuga ngo ubwiza bw'Imana bwabaga mu ihema ry'ibonaniro, bwabaga no mu rusengero rw'Imana rwubatswe na Salomo. Ahangaha rumaze gusenywa na Nebukadinezari, Abayuda bajanwe ari abanyagano. Ezekiyeli yerekwa ko urusengero ruzongera kubakwa, ubwiza bw'Imana bukagaragara mu rusengero burabagirana. Icyo gihe noneho nibyo yabonye.
ubwiza bw'Imana bugaragarira mu rusengero. Usomye Abami ba mbere igice cya 8 umurongo waho hari wa 10 n'uwa 11 birahari. Ubwiza bw'Imana bukagaragara mu rusengero. Noneho ubwo bwiza bw'Imana bugaragara no mu materaniro y'Imana uyu munsi wa none. Bugaragazwa n'iki? Hari ibintu birindwi bigaragaza ubwiza bw'Imana no mu materaniro kugira ngo bimere nk'uko ubwiza bw'Imana bwagaragaraga mu ihema ry'ibonaniro cyangwa mu rusengero rw'i Yerusalemu Ezekiyeli yabonye. Kuko abonye ko ubwiza bw'Imana buzongera bukagaruka mu rusengero rwayo, kuko Yerusalemu hazongera hakubakwa. Ariko ni gute abantu bamenyekana ko ubwiza bw'Imana bwasuye amateraniro? Hari icya mbere, gukundana; icya kabiri, kwemerana; icya gatatu, gukomezanya; icya kane, kwakirana; icya gatanu, kwigishanya; icya gatandatu, guhugurana; icya karindwi, guhumurizanya. Iyo ibyo bintu birindwi biri mu materaniro y'Imana, ubwiza bw'Imana burahagaragarira. Abigishwa bari mu cyumba cyo hejuru ku munsi wa Pentekote. Ijambo ry'Imana ibyakozwe no mu gice cya mbere avuga ngo bari abantu, utangire ku murongo wa 15, 120 bari mu cyumba cyo hejuru. Muri ya minsi 10 Yesu amaze kubavana, amaze kuzamurwa, akazamuka babireba, yari amaze kubategeka kuguma mu murwa. Baguma i Yerusalemu basenga mu cyumba cyo hejuru kugira ngo umwuka amanuke, nuko ubwiza bw'Imana bwabarabagiraniye. Angaha rero bari hamwe, bari mu mwanya umwe, bari bahuje umutima, nuvuga ngo bari bicaye hamwe, bari mu mwanya umwe, intego yari imwe yo gushaka Imana, ariko bari bahuje umutima, bisobanura ngo ntawagiraga icapfa na mugenzi we. Yesu yaravuze rero muri Yohana igice cya 13 umurongo wa 34 aravuga ngo mukundane bene data, iryo niryo tegeko riruta andi mategeko rikomeye, mbasigiye itegeko riruta yandi, mukundane kuko na data yadukunze. Angaha nibwo abantu bisi bazamenya ko muri abigishwa banje ni mukundana koko. Angaha rero ijya mbere n'ugukundana. Iyo abantu bakundanye ubwiza bw'Imana buragaragara. Kandi urukundo ni ikimenyetso gikomeye, kuko ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba mbere 13:13 bavuga ngo urukundo rwo ruzahoraho. Nubwo guhanura bizarangizwa, nubwo kuvuga indimi bizaceceka, nubwo ubwenge buzakurwaho, ariko urukundo ruzahoraho. Nico kimenyetso kiranga ubwiza bw'Imana mu materaniro, niyo hari urukundo. Hariya mu Bafilipi igice cya 2 kugira ngo bishoboke umurongo wa 4 haravuga ngo bene data, umuntu wese aho kwizirikana ubwo ahubwo azirikane n'abandi. Angaha rero ni ijambo riza mu gihe cyo kwemerana. Ingingo ya 2, kwemerana. Usomye kwemerana ni mu buryo bw'impano. Twese twahawe impano zitandukanye, kandi twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo, kandi buri wese n'urugingo rwa mugenzi we. Bamwe bahawe impano zitandukanye n'iz'abandi. Hari abahawe ubwenge, hari abahawe kumenya, hari abahawe kwizera, hari abahawe gutandukanya imyuka, hari abahawe gukora ibitangaza, hari abahawe gusengera abarwayi, hari abahawe guhanura, hari abahawe kuvuga indimi, hari abahawe gusobanura izo ndimi, hari abahawe kugira ubuntu. Hariya mu Baroma mu gice cya 12 umurongo wa 6 kugeza ku wa 8 hari abahawe guhugura, hari abahawe kugira imbabazi, hari abahawe kugira ubuntu, hari abahawe kuyobora. Izo mpano zose ijambo ry'Imana rivuga ngo umwuka wera zitugabiye uko yishakiye, akurikije ubushobozi bwa buri wese. Ariko kwemerana ni iki? Nuko buri wese yaha agaciro mugenzi we mu mpano ye. Umuhanuzi akemera usengera abarwayi, usengera abarwayi akemera ufite impano yo kwizera, ufite impano yo kwizera akemera ufite impano yo gusengera abarwayi, ufite impano yo guhanura akemera uvuga indimi, ufite impano yo kuvuga indimi akemera ufite impano yo gusobanura izindi ndimi. Angaha nubwo abanyempano bamwe basuzugurana, kandi abanyempano bagasuzugura abandi, ariko bibwira ko hari impano ziruta izindi, nta mpano iruta indi. Ahubwo umwuka wera yazibageneye uko yishakiye, akurikije icyo buri wese agomba gukora. Buri wese rero yubahirije impano yahawe yagira agaciro nk'iya mugenzi we. Hariya mu Bakorinto ba mbere 14 igituma bavuga ngo nakwifuza guhanura kuruta kuvuga indimi nyinshi, n'iyindimi zitasobanuwe.
icyo gihe guhanura bihinduka byiza, kuko uvuga mu kinyarwanda wenda mu Rwanda uwavuze indimi akaba yavuze mu rurimi rw'abanyamahanga kandi akazana ubutumwa, ariko akaba atazisobanuye ngo abantu bakire ubwo butumwa, nibwo guhanura kwaruse kuvuga indimi. Ariko bitari ibyo, uvuga indimi atanga ubutumwa buvuye ku Mana, n'uhanura atanga ubutumwa buturutse ku Mana, n'usobanura arabafasha kugira ngo bwa butumwa bwumvikane. Twari dukwiriye kwemerana mu mpano twahawe. Abakorinto ba mbere igice cya 12 umurongo wa 12 kugera 31 havuga uko twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo. Gushigikirana mu mpano zacu ni ikintu cy'ingenzi. No mu Baroma igice cya 5 cya 15 umurongo wa 7 bavuga ngo mwemerane bene data. Tuwasomye Abaroma igice cya 15 umurongo wa 7 haravuga hati nuko mwemerane nk'uko Kristo nawe yabemeye kugira ngo Imana ihimbazwe. Anga mwemerane nk'uko Yesu Kristo nawe yabemeye ni ingingo ya 2 igaragaza ubwiza bw'Imana mu rusengero. Kwemerana habanza gukundana, agakurikiraho kwemerana mu mpano twahawe, kandi n'imirimo twagabiwe mu itorero. Ngo ijambo ry'Imana rivuga ngo ndabahenda njyewe njimbaye y'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo abera bo muri Efeso mu gihe n'ibikwiriye ibyo mwahamagariwe. Ni aba Efeso kandi umurongo wa mbere hariya ku murongo wa 11 ngo bamwe bahakuba intumwa, abandi abakuba abahanuzi, abandi abakuba bavuga ubutumwa bwiza, abandi abakuba abashumba, abandi abakuba abigisha. Abo bose kugira ngo bafatanirize hamwe gukomeza umubiri wa Kristo Yesu. Ahangaha rero bagabura iby'Imana ariko bakomeze umubiri wa Kristo Yesu. Ingingo ya 3 igaragaza ubwiza bw'Imana n'ukwakirana, n'ugukomezanya. Mu Baroma 14 umurongo wa 19 haratubwira ngo ariko mu iteraniro aho kuvuga amagambo inzovu mu rurimi rutamenyekana, nahitamo kuvuga amagambo 5 nyavugishijwe ubwenge bwanjye kugira ngo nigishe n'abandi. Ahangaha rero hariho ngo nishimira Imana yuko mwese mbarusha kuvuga indimi. Ariko hano mu Baroma igice cya 14 umurongo wa 19 haravuga ngo nuko rero dukurikize ibihesha amahoro n'ibyo gukomezanya. Nuko rero dukurikize ibihesha amahoro n'ibyo gukomezanya. Gukomezanya ni ikintu cy'ingenzi, nicyo cya 3 cyerekana ubwiza bw'Imana mu materaniro yera. Ahangaha gukomezanya ni bigaragara no ku myizerere. Muri Luka igice cya 22 umurongo wa 31 haravuga ngo Yesu ahamagara Petero avuga ngo Simoni, Simoni, Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka, ariko we nakwingingiye kugira ngo kwizera kwawe kudacogora, numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe. Aha biragaragara ko Yesu yari yagenzuye asanga muri Petero nta gukomera kurimo, ariko Petero avuga ati Yesu nzagukurikira haba mu makuba nzagukurikira ndetse no mu rupfu nzagukurikira. Ahangaha ahamyita ibyo atabasha gukora. Yesu yareretswe aravuga ngo ndakubwiza ukuri ko inkoko itaza kubiko taranyihakana 3 gutanze. Petero yaje kumwihakana biramutungura, ariko agirirwa ubuntu bwo kwihana. Ingingo ya 4 ni ukwakirana. Mu Bagalatiya 6 umurongo wa 2, Bagalatiya 6 umurongo waho wa 2 twumva uko atubwira, aravuga ngo mwakirane ibibaremereye kugira ngo abe ariko musoza amategeko ya Kristo. Mwakirane ibibaremereye ni ingingo ya 4 igaragaza ubwiza bw'Imana mu rusengero. Iyo abantu bakundana bakemerana bagashobora gukomezanya bamara bakakirana, ni igihe abantu babahuye n'ibibazo, kuko twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo Yesu. Nk'uko Abakorinto wa mbere igice cya 12 umurongo wa 12 havuga, kandi buri wese akaba urugingo rwa mugenzi we. Ahangaha rero iyo ijisho rikomeretse n'umutwe
ntiworoherwa. Iyo umuntu yakomeretse ino n'amaso ararira, ko twese turi ingingo zifatanye kandi tukaba tubereyeho gukomeza umubiri wa Kristo Yesu, twese turi ingingo z'umubiri we. Iyo urugingo rumwe rwakomeretse izindi zirababara. Iyo umuntu atasinziye ahungabana umubiri wose. Ahangaha rero kwakirana ni igihe abantu bahuye n'ibibazo. Umwana arwaye ari mu bitaro, abakristo bari bakwiriye kwiyumvamo ko bose barwaye. Uri mu nzu y'imbohe, abakristo bakumva ko bose bari mu nzu y'imbohe. Ushonje, abakristo bakumva ko bose bashonje. Ubabaye, abakristo bakumva ko bose bababaye. Nizo mpamvu Baroma bavuga ngo mubabarane n'abababaye, ni ukuvuga ngo wikorerane imitwaro na mugenzi wawe, mwikorane imitwaro n'abo musengana, kugira ngo ubwiza bw'Imana burabagirana bubagote impande zose. Kwakirana ni ugutabarana mu gihe ibibazo byakomeye, kandi niyo nkingi y'ivugabutumwa. Ijambo ry'Imana riravuga muri Matayo 25:35-36, haravuga ibizabazwa turi imbere y'intebe y'imanza bago, nari nshonje muramfungurira, nari mfite inyota mumpa icyo kunywa, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndi mu bitaro muransura, nari ndi mu nzu y'imbehe murahagera. Angaha agaragaza ko nari umushitsi mukancumbikira. Ni ukwakirana ibibaremereye nk'uko Abagalatiya havuze. Noneho umurongo wa mbere avuga ngo bene data umuntu ntiyadukwaho n'icyaha, mwebwe ab'umwuka mugaruze uwo muntu umwuka w'ubugwaneza, ariko umuntu wese yirinde kugira ngo nawe adashukwa. Mwakirane ibibaremereye kugira ngo abe ariko musohoza amategeko ya Kristo Yesu. Ingingo ya 5 ni ukwigishanya. Ahangaha kwigishanya ni ukungurana ku bumenyi. Ntabwo abantu bose banganya ubumenyi, ariko muri Hosea 4:6 turavuga ngo ubwoko bwanje burarimbutse kubera kubura ubwenge. Ahangaha ntabwo abantu barimbuwe nuko batumvise iby'Imana, ahubwo wumvise iby'Imana bananirwa kubisesengura nyine kuko batagira ubwenge. Ariko ahangaha abantu bakwiye kungurana mu bwenge bwo kumenya Imana. Hosea 4:6 hariya ngo ubwoko bwanje burarimbutse bitewe no kubura ubwenge. Mu Bakorinto 1:6 kugeza ku 5 bashaka kunenga abantu bagira imanza bakaja mu banyamahanga. Ahangaha Paulo avuze ngo mbese muri mwe mwitorero nta munyabwenge uhari? Mwitoro nta banyabwenge baba bahari babasha gukiranura amagambo y'abagira icyo bapfa mu rusengero. Hariya rero niba umwe muri mwe agize icapfa na mugenzi we hagati yanyu mwitorero, nta banyabwenge b'inzego mwaba mwarashizeho kugira ngo mubashe gukiranuka mutagiye mu banyamahanga. Angaro ni ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo abantu bimenyereje kuja mu banyamahanga ari abitorero, ahubwo batukisha izina ry'Imana. Hano baravuga noneho 6 ngo iyo umuntu wo muri mwe afite icapfa na mugenzi we, mbese ahangara kuburanira kubakiranirwa ntaburanire kubera? Ntimuzi yuko abera bazacira abisi urubanza? Kandi ubwo ari mwe muzacira abisi urubanza, ntimushobora no guca imanza z'ibintu bito hanyuma y'ibindi? Ntimuzi ndetse yuko tuzacira abamarayika urubanza nkanswe iby'ubugingo? Nuko rero niba mufite imanza zo gucibwa zerekeye ku by'ubugingo, ni iki gituma mubishiraho abatagira ico bahuriyeho n'itorero ngo abe abari bo bazica? Iyo mbivugiye kubakoza isoni. Abantu bigishanya bagomba kugira ubwenge no kungurana ubwenge. Hariya mu Bakolosayi 3:16 haravuga ngo mwigishanye muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, bisobanura ngo nukungurana ubumenyi. Ariko Paulo hangaye yaravuze ngo kuba mutigishanya ngo mwungurane ubwenge, nanje mbivugiye kubakoza isoni. Ubwiza bw'Imana rero bugaragara iyo abantu bemera kwigishanya, bagakundana, bakemerana, bagakomezanya, bakakirana, bakigishanya, ariko 6 bagahugurana. Guhugurana ni imyifatire cyangwa comportement. Angaha mu Baefeso igice ca 5 umurongo waho wa 15
hari amagambo agira icyo atubwira avuga ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda. Abaefeso 5:15 mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Aha ni changement de comportement. Abantu barakwiriye guhugurana n'iby'abantu bigishijwe ariko ntibabigendemo nk'uko biri. Ku ijambo ry'Imana mu byahishuwe igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza kwa 3 haravuga ngo hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo, hahirwa n'utega amatwi akayumva, hahirwa n'uwitondera ibyanditswe muri iki gitabo ku gihe giri bugufi. Bisobanura ngo hahirwa uwitondera ibyanditswe muri ubu buhanuzi bw'iki gitabo. Kwitondera ni ugushira mu bikorwa ibyanditswe. Hariya muri Yohana igice cya 13 umurongo wa 17 haravuga ngo nuko rero ubwo mumenye ibyo murahirwa niba mubikora. Abantu bakwiriye gushira mu bikorwa ijambo bumvise. Ubwo rero hano guhumurizanya ni ibintu abantu bize ariko ntibashobore kubishira mu bikorwa. Inzandiko za Paulo yandikiye amatorero n'izo yandikiye abantu comme individu byose byari ibyo guhugura abantu bumvise ubutumwa bwiza ariko ntibagende nk'uko ubutumwa bwiza bigishijwe buri. Paulo yahuguye abakorinto, Paulo yahuguye abagalatiya ababwira kudahinduka kwabo kandi barumvise ubutumwa bwiza. Bakiriye impano z'umwuka ariko kudakurikiza ijambo ry'Imana bumvise nibyo Paulo yabahuguraga. Ahangaha rero ingingo ya 7 ni uguhumurizanya. Guhumurizanya ni nko mu gihe abantu bacitse intege. Guhumurizanya dusomye mu Batesalonike ba mbere igice cya 5 umurongo waho wa 11 aravuga ngo nuko rero muhumurizanye kandi muhugurane nk'uko musanzwe mubikora. Nuko rero ni Abatesalonike ba mbere 5:11 muhumurizanye kandi muhugurane nk'uko musanzwe mubikora. Hariya ku Batesalonike ba mbere 4 umurongo waho wa 18 aravuga ngo nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo. Mu ncamake ni kugira ngo mukomezanye muhumurizanye mu mibabaro yanyu kugira ngo mubwirane ayo magambo. Muhumurizanye bisobanura ngo n'abantu bari mu kaga, n'abantu bihebye bameze nk'abari abayuda bari barihebye, ari abantu bagenda, ari abantu bakora imirimo rusangi, ari abantu bacuruza ariko bakaba barihebye imitima yabo igahinduka amagufa. Ahangane wabuze ngo bahinduka amagufa yumye. Iyo abantu bihebye ntibahumurizanye buri wese ahinduka igufa ukwe undi agahinduka igufa ukwe undi agahinduka igufa ukwe. Nandizo mpamvu Yesu yavugiye ahangaha avugira mu kanwa ka Yohana mu byahishuwe ibice 3 umurongo waho n'uwa mbere. Ibyahishuwe Yohana ibice 3 umurongo waho wa mbere haravuga ngo wandikire marayika w'itorero ry'Isarudi uti ufite imyuka 7 y'Imana n'inyenyeri 7 aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'uko uriho nyamara ukaba uri intumbi. Ahangaha iyo itorero rifite nyobozi rikagira pastorale yose, rikagira diakona yose, rikagira ivugabutumwa ryose, rikagira korale zose, rikagira urubyiruko rutunganye ariko bakaba barataye ibyiringiro. Ahangaha ijambo ry'Imana rivuga ngo bahindutse intumbi nyamara bafite izina ry'uko bariho. Bigaragara ko bakoraga imirimo rusangi kandi imirimo y'itorero ikagenda nk'uko biri ariko kuko batandukanye n'Imana mu buryo bw'umwuka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo bahinduke intumbi. Iyo abantu bahindutse intumbi muri ubu buryo rero ikintu cyitwa guhumurizanya, buri wese agahumuriza mugenzi we. Hano mu Migani ibice 17 umurongo wa 17 haravuga ngo Imigani 17 umurongo waho wa 17 haratubwira hati
inshuti zikundana ibihe byose kandi umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Inshuti zikundana ibihe byose kandi umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Ariko 27 naho umurongo wa 17 aratubwira hati uko icyuma gityaza ikindi niko umuntu akaza mugenzi we cyangwa amenyereza mugenzi we. Angaha ni ugutabarana, ni uguhumurizanya mu kintu cy'amakuba. Angaha rero ibintu 7 bituma ubwiza bw'Imana bugaragara ni ibi ngibi. Iyo abantu bakundana, bakemerana, bagakomezanya, bakakirana, bakigishanya, bagahugurana, bagahumurizanya, byubatse kugaragara k'ubwiza bw'Imana mu materaniro ahari hose. Ubwiza bw'Imana bugaragara ko yuko bira bintu bihari. Abantu bashobora gusengana badakundana, ico cyonyine kirahagije kugira ngo bazitire ubwiza bw'Imana bwe kugira aho hantu. Abantu bashobora gusengana batemerana, kirahagije ngo ubwiza bw'Imana bwe kugira aho hantu. Abantu bashobora gusengana batemera gukomezanya, birahagije ngo ubwiza bw'Imana bwe kugaragara aho hantu. Abantu bashobora guterana ariko batemera kwakirana, nta bwiza bw'Imana buri aho hantu. Abantu bashobora guterana batemera kwigishanya, abantu bashobora guterana batemera guhugurana, abantu bashobora guterana batashobora guhumurizanya, nta bwiza bw'Imana bushobora kuboneka aho hantu. Ariko kangurira bene data batwumva uyu munsi wa none kugira ngo niba musengera hamwe mukundane. Ntabwo ari ugukundana kuko musengera hamwe gusa, ahubwo umukristo yahamagariye gukunda abantu bose kuko ni Imana yadukunze. Mukundane, mwemerane, mukomezanye, mwakirane, mwigishanye, muhugurane kandi muhumurizanye, nibwo muzitwa abana b'Imana bagaragara kandi presence y'icubero cy'Imana iba hagati y'ubwoko bwayo. Aho muzaba muri hose ntabwo ari ngombwa ngo habe inyubako. Abantu bakundanye nubwo baba batubatse, Imana ibirahari. Kwijambo ry'Imana ravuga ngo abantu 2 bari cyangwa 3 bateraniye bahuje umutima, nanje mbandi hagati yabo. Usomye Matayo 18 ku murango wa 19 kugera kuri 20 haravuga ngo abantu 2 cyangwa 3 iyo bateranye bahuje umutima, nanje mbandi hagati yabo, nuvuga ngo ntaco bapfa mba mpari. Bene data muri Yesu Kristo abatwumva uyu munsi wa none, mureke abantu basengana bakundane, mureke abantu basengana bemerane, mureke abantu basengana bakomezanye, mureke abantu basengane bakirane, mureke abantu basengane bigishanye, abantu basengana bahugurane kandi bahumurizanye kugira ngo ubwiza bw'Imana buje buhora mu materaniro yayo. Aho abantu bazasengera hose kandi amateraniro ntibisobanura inyubako, ahubwo imitima yabera nirwo rusengero rw'Imana. Nk'uko ijambo ry'Imana mu Bakorinto wa mbere 3 murongo wa 16 havuga ngo ntimuzi ko imibiri yanyu ari urusengero. Nariya mu Bakorinto wa mbere 6:19 havuga ngo imibiri yanyu ni insengero z'Uwiteka z'umwuka kandi umwuka aba muri mwe. Ahangaha rero guhugurana ni ingenzi, guhumurizanya ni ingenzi, gukomezanya ni ingenzi, kwigishanya ni ingenzi, gukundana ni ingenzi, kwemerana ni ingenzi, gukomezanya ni ingenzi kugira ngo abantu bose aho bateraniye hose hagaragara ubwiza bw'Imana. Imana idufashe kugira ngo twubake ibi bintu ko ari 7 kugira ngo ubwiza bw'Imana buje bugaragara nko mu ihema rya Mose, ubwiza bw'Imana buje bugaragara nko mu rusengero rwabatswe na Salomo, ubwiza bw'Imana buje bugaragara nko mu rusengero rwubatswe na Zerubabeli, nk'uko umugaragu w'Imana Ezekiel yabyereka aba ngo bunu ubwiza bw'Imana buri aho hantu kuko abantu batagira amacakubiri hagati yabo. Imana idusangiye umunsi wa none kandi tume dusoza ibintu ko ari 7 kugira ngo ubwiza bw'Imana bugaragare. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Mana turagushimiye, turaguhimbajwe neza uyu mwanya mwiza turangire gusangiza bene data ijambo ryawe. Mana ijambo ryawe ritubwira gukundana, ijambo ryawe ritubwira kwemerana,
ijambo rye ritubwira gukomezanya, ijambo rye ritubwira kwakirana, ijambo rye ritubwira kwigishanya, ijambo rye ritubwira guhumurizanya, ijambo rye ritubwira guhugurana kugira ngo twese tube ingingo z'umubiri umwe wa Kristo Yesu, kandi na Kristo nawe aho umutwe w'itorero rye. Rero buri wese ni urugingo rwa mugenzi we, twikorane ibituremereye, tubabarane n'abababaye, abafite ibibazo dufatanye kugira ngo tubashe kurwana intambara yera, kandi tubashe kuba ku mubiri mwiza wa Kristo Yesu. Yesu nagaruka mu bwiza bwe azasange twiteguye nk'itorero kumusanganira, maze tuzamurwe mu bicu tumusanganira aho tuzaba iteka ryose. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Ni Pasteur Mpazibirego Pierre. Nimero ya WhatsApp 078 669 662 0 078 669 0 kuri channel ya gusenga everyday. Ibintu 7 bituma ubwiza bw'Imana bugaragara mu materaniro nibyo tumaze gusogongeraho, bibafashe kandi bibakomeze mu izina rya Yesu Kristo, amena. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.